Muraho neza, mumeze mute? Twagarutse kuri ya YouTube channel yacu, muhawe ikaze, mwarakoze guhitamo kubana natwe. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku bintu umubyeyi wabyaye abazwe agomba kwirinda. Niba warabyaye ubazwe cyangwa se hari undi muntu uzi wabyaye abazwe, ni aha ngaha ngo ubimenye, umenye ibintu ugomba kwirinda kugira ngo igisebe cyawe gikire neza, uzagaruke kongera kubyara nta kibazo wigeze ugira. Tugiye kureba rero ibintu umubyeyi agomba gukora cyangwa se kwirinda kugira ngo arinde igisebe cye kuba cyakandura kikaba cyamuviramo ibindi bibazo. Tutarajya kubireba, ubundi igisebe cyangwa se ku babyaye akorewe césarienne, abantu benshi bamaze kuyimenyera, igisebe inyuma baba babaze mu ma couches, ni ama couches bagenda babaga iyo bari gukuramo umwana. Nibura inyuma ku ruhu mu cyumweru kimwe haba hakize. Iyo hakize, hafatanye, hafunze, nta kibazo, ntabwo igisebe kiba kikirwaye. Kandi nanone twibutsa yuko igisebe ubwacyo umubiri niwe wiremamo ubushobozi bw'uko igisebe gikira. Nta ruhare ubigiramo, nta bintu wemerewe gusigaho, nta bintu wemerewe gushyiraho, ahubwo igisebe nyine umubiri, bitewe n'ibyo wariye, nibyo umubiri niwo ugena uburyo igisebe kizakira. Dushishikariza ababyeyi kurya ibiribwa bikungahaye kuri poroteyine cyangwa se ibyubaka umubiri kugira ngo wa mubiri wiyubake nyine, igisebe gikire vuba. Ibyubaka umubiri harimo ibintu bikomoka ku matungo: amagi, amata, inyama, indagara, ibishyimbo, amata ya soya cyangwa se tofu, nizo nyama ziva muri soya ku bantu bazibona. Ibyo byose iyo ubyihase cyangwa se ukabirya, bifasha cya gisebe gukira vuba. Ubwo ugomba kugerageza ugafata nyine ibyo byubaka umubiri twavuze kugira ngo tubone niba koko cya gisebe cyacu cyakize. Ubundi gukira kw'igisebe biterwa n'umuntu ku giti cye. Umwe uzasanga, ariko ubushakashatsi bwagaragaje ko nibura mu kwezi cyangwa se hagati y'ibyumweru 3 n'ukwezi n'igice igisebe cyose kiba cyakize neza. Ubwo rero buri wese umubiri we ukira bitandukanye n'uwundi, ariko byibura natwe tugomba kubigiramo uruhare. Hari ibintu twakora tugatuma igisebe cyacu gikira vuba kandi ntikirware. Ikintu cya mbere ni ukurinda igisebe cyacu ko cyandura. Kugira ngo turinde ko igisebe cyacu cyandura, hari ukurinda kugikorakoraho cyangwa se tugashyiraho ibintu byanduye. Ibyo ni ukugerageza umuntu akambara imyenda imeshe, kandi ubundi bavuga ko ugomba kugerageza ukambara imyenda imeshe, ukayanika ku zuba, ukayitera ipasi. Ubwo kimwe iyo mvuze n'imyenda, ubwo ni imyenda y'imbere, imyenda y'inyuma, amashuka turyamamo, byose. Ugomba ukagerageza kugabanyamo mikorobe zirimo. Ikindi, umubyeyi wabyaye abazwe agomba kurinda amazi hari ahantu babaze. Akenshi uzasanga hari ibihuha ngo ufata agatambaro ugahanagura, oya. Njyewe nakugira inama nkanjye kwirinda kuhashyira amazi nibura icyumweru cyose. Hejuru ukoga bisanzwe, no hasi ukoga bisanzwe uko usanzwe woga, noneho hejuru ukihanagura ufashe akantu keza ugashyira ku gisebe, ni kwirinda ko hajyamo amazi, ntuhahanagure icyumweru kigashira. Byibura cya cyumweru kiba wamaze kubona ko igisebe inyuma hafatanye, akaba aribwo utangira kuhahanagura. Apana nabwo kuhafata ngo woge bisanzwe wiyuhagire, utangira kuhahanagura noneho nibwo uba byemereye kuhahanagura. Naho ubundi uroga bisanzwe ukahihorera rwose, nibwo bituma cya gisebe cyacu gikomeza kumera neza, ntikirware cyangwa se ngo kizemo amashyira n'ibindi. Ikindi tugomba kwitwararika ni ukwambara amakariso yorohereye, apana ya makariso afashe, kandi ukarinda kuhatwikira. Ukambarira ikariso munsi y'igisebe, ukirinda kuhatwikira kuko iyo hajemo icyunzwe naho niho haza ntituma igisebe cyandura. Wirinda kuhatwikira ibintu byinshi. Kandi nanone tukirinda kuhakorakora ngo turi kuhahanagura, ngo turi kuhagira ibiki, ibyo bintu byose tukabyirinda. Ibi bintu iyo ubyirinze, mu cyumweru kimwe igisebe cyawe kiba cyakize. Ikintu cya mbere twabonye, kwirinda kuhakorakora, kuharinda amazi. Twabonye uburyo ugomba kwirinda kuhahanagura, ukoga bisanzwe igice cyo hasi, hejuru ukihanagura, hanyuma naho ukirinda ko hagera amazi, ibyo twabibonye. Ibi bintu nubyubahiriza, igisebe cyawe kizakira mu cyumweru kimwe rwose, kandi nta kibazo uzaba ukigize. Ese ni ibihe bimenyetso biranga noneho igisebe cyarwaye, ku buryo uzabibona kare ukihutira kujya kwa muganga utaragira ibimenyetso birenze ngo usange havuyemo ibindi bintu byinshi? Icya mbere, uzabona ahantu bakubaze hatukura, hasa umutuku, umutuku nyine nyamutuku, hazaba hatukura, kandi nukora wumve harashyushye. Nyuma yo gushyuha hazaza impumuro mbi, uzumva harimo kunuka. Nubwo hataraza ibintu bisohoka binuka, ariko wumva hanuka bitaratangira kuza. Noneho uko bigenda bikomera, noneho birasohoka hakaza amashyira anuka. Cyangwa se niyo haba hataraza amashyira, ariko ukabona wakandaho ukabona harimo utuntu tw'utuzi, amazi. Ubwo ni nako bigendana no kubabara. Ububabara mu gihe uri gukandaho ukabona utuntu tw'utuzi turasohotse. N'ubundi iyo umubyeyi bakubaze ububabara, ariko wumva ububabare burenze ubwo wari ufite. Cyane cyane ko igisebe cyandura mu cyumweru cya mbere bakimara kukubaga. Iyo icyumweru cya mbere kirenze rwose ntabwo uba ukirwaye igisebe cyangwa se ama infection. Infection za nyuma yo kubagwa, iyo icyumweru gishize utarazigira uba wazitarutse. Rero niyo mpamvu ugomba gusuzuma bino bimenyetso byose. Urababara, hakabyimba, wakoraho ukumva harashyushye, hakazamo amazi cyangwa se amashyira, kandi amashyira anuka. Iyo byarenze rero noneho utangira kugira umuriro. Ibi bimenyetso rero twabonye ugomba kubyitaho wowe mubyeyi wabyaye ubazwe, kandi mwibutsa ko iyo utinze kubibona utuma igisebe kidakira, kuko iyo ugiye byarengeranye cya gisebe baragifungura bakajya bapfuka, hakamara ukwezi, hakamara ibyumweru 2 bari kugupfuka. Urumva rero kutabibona kare cyangwa se kutabyibonera kare nkawe ngo ube wajya kwa muganga kare, bituma utinda gukira, cyangwa se hakazamo izindi ndwara zikomeye na nyababyeyi ikaba yabigenderamo, cyangwa n'umubyeyi akaba yabigenderamo. Umubyeyi rero babyaye babaze cyangwa se babyaye mu buryo bwo kubagwa, ihutire kumenya ibimenyetso nk'ibyo twavuze haruguru biranga igisebe cyanduye cyangwa se cyarwaye cyajemo ama infection, wihutire kubimenya kare kandi ugere ku ivuriro kare kugira ngo bagufashe. Murakoze, Imana ibarinde.